ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe ukunda kandi ugakurikirana ibiganiro bya Biganje TV haba kuri TikTok ndetse no kuri YouTube. Hari ibintu byinshi bishobora gutuma umuntu amara igihe kirekire adakora imibonano mpuzabitsina, nko gutandukana kw'abashakanye cyangwa se abakundana, ingendo z'akazi za kure, kwiga ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Nyamara kandi nanone hari ubwo ushobora kumara igihe kinini warahagaritse gukora imibonano mpuzabitsina ku bushake bwawe. Ibi bikaba bigira ingaruka zitari nziza ku buzima bwawe, ndetse nubwo benshi batabitekerezaho cyangwa se ugasanga hari n'ababikora batari babizi. Imibonano mpuzabitsina ni kimwe mu bintu bigirira umubiri akamaro mu gihe ikozwe neza kandi igakorwa n'abantu babyemerewe, ni ukuvuga abantu bari hejuru y'imyaka 18 kandi bakabikora byemewe n'amategeko. Uretse kuba ituma abantu bororoka kandi nafite ibindi bintu byiza byinshi, ibi ni bimwe mu bintu bishobora kukubaho mu gihe wahagaritse gukora imibonano mpuzabitsina. Gushimiye uba udukurikirana kuri TikTok ndetse na YouTube, hose ni Biganje TV. Iyi nkuru urayikurikira kuri YouTube, nujyaho kandika Biganje TV urahita uyibona, niyo nkuru ya mbere ibanza. Ikintu cyose iyo ugihagaritse wari waramenyereye kugikora kigira ingaruka. Izi ni zimwe mu ngaruka zikomeye zakubaho uramutse urekeye aho gutera akabariro kandi wari usanzwe ubimenyereye. Ese kumara igihe udatera akabariro wari warabimenyereye hari ikibazo byatera? Kureka gukora imibonano mpuzabitsina bitwaye iki? Ni izihe ngaruka umuntu umenyereye gukora imibonano mpuzabitsina yagira igihe aretse kubikora? Byagenda bite ndamutse ndekeye aho gutera akabariro? Izi ni zimwe mu ngaruka zishobora kugera ku muntu wahagaritse gutera akabariro kandi yari amaze kumenyera kubikora. Ku mwanya wa mbere mu bintu uzahura nabyo mu gihe wahagaritse gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, ahanini rero uhora uhangayitse muri wowe udatuje. Imibonano ituma abantu barushaho gutuza. Ubushakashatsi bugaragaza ko kudakora imibonano bituma umuntu atabasha kuvugira mu ruhame neza ugereranyije n'umuntu waraye ayikoze cyangwa se byibuze yarabikoze muri icyo cyumweru. Ibi biterwa n'uko mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ubwonko burekura imisemburo ya endorphine ndetse na oxytocine ituma umubiri utuza ukagira akanyamuneza. Ikindi kintu kizakubaho mu gihe wahagaritse gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ku bagabo byongera ibyago bya kanseri ya prostate. Iyo uretse gukora imibonano uba uri kwiyongerera ibyago byo kurwara kanseri ya prostate. Impamvu rero ni uko iyo usohoye prostate iraruhuka ibyari biyirimo, dore ko amasohoro aba agizwe n'amatembabuzi amwe muri ayo abava muri prostate. Ikindi kintu kizakubaho mu gihe warekeye aho gukora imibonano mpuzabitsina kandi wari usanzwe ubikora, biba bizakongerera ibyago byo kutagira ubushake. Abagabo bamaze igihe badakora imibonano baba bafite ibyago byikubye kabiri byo kugira ikibazo cyo kutagira ubushake ugereranyije n'ababikora byivuze rimwe mu cyumweru. Biterwa n'uko igitsina cy'umugabo gikozwe n'imikaya. Kuyikoresha rero kenshi bituma urushaho kugira ingufu no gukomera. Ikindi kintu kizakubaho mu gihe wahagaritse gukora imibonano bizakongerera ibyago byo kurwara indwara zituruka kuri stress. Stress ubwayo ni ikibazo kandi nanone inaba isoko y'indwara zinyuranye cyane cyane ku bantu b'igitsina gore. Muri izo twavuga umutwe udakira, ibibyimba byo mu mabere, imisemburo itaringaniye ndetse n'izindi ndwara zitandukanye. Mu masohoro dusangamo melatonine ndetse na oxytocine. Iyi yose ikaba imisemburo
itera umugore akanyamuneza. Gusa imibonano ivugwa ni imibonano idakingiye, ni ukuvuga hagati y'abashakanye cyangwa se mu bundi buryo babyemerewe. Ikindi kintu kizakubaho mu gihe waramutse urekeye aho gutera akabariro warusanzwe ubikora, ni ukutihangana iyo ushatse kwihagarika. Iyo umaze igihe kinini udatera akabariro, utangira kujya ushaka kujya kwihagarika inshuro nyinshi, kandi rimwe na rimwe ukananirwa kwihangana, bigatuma ujya kwihagarika vuba na bwangu. Ibi bikunze kuba ku bagore kandi usanga binababangamira, si nabo gusa, nabo biri kumwe birabateza akavuyo. Ikindi kintu kizakubaho mu gihe waramutse urekeye aho gutera akabariro warusanzwe ubikora, ni ukwiheba. Iyo umaze igihe kinini udakora imibonano mpuzabitsina kandi warusanzwe ubimenyereye, utangira kujya wiheba, ukumva abantu b'igitsina mwatandukanye batagushaka bose, cyangwa se nawe muri wowe ukumva utakibashaka. Ibi bikunze kuba ku bantu akenshi batandukanye bakundana. Gukoranaho bituma umuntu yiyumvamo mugenzi we. Iyo rero ari umukunzi we, bituma biyumvanamo urukundo rukagenda rwiyongera. Ariko iyo bihagaze umubano wawe ndetse n'abo mwari musanzwe mucudikanye, umubano ni ukuvuga ko ugenda uyoyoka. Ikindi kintu kizakubaho mu gihe waramutse urekeye aho gutera akabariro kandi warusanzwe ubikora kandi unabikunda, ahangaha turavuga ko ari imwe mu ngaruka nziza. Iyi ni ingaruka nziza yo kudakora imibonano mpuzabitsina. Iyo umuntu ari gukora imibonano ashobora kurwara imiyoboro y'inkari, cyane cyane bikunze kuba ku bagore, kuko rimwe na rimwe bakteri zishobora kujya ahagenewe inkari mu gihe cyo gutera akabariro. Rero ibyago byo kurwara izi ndwara z'imiyoboro y'inkari biragabanyuka. Ikindi kintu gishobora kuba cyakubaho mu gihe warekeye aho gutera akabariro ni ukugabanyuka kw'igitsina ku bagabo. Iyo umugabo amaze kumenyera gukora imibonano mpuzabitsina, igitsina cye kigenda kiyongera gake gake. Iyo umugabo nabwo rero yari amaze kumenyera gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina nyuma akaza kubireka, bitera igitsina cye kugenda kigabanuka. Ni kimwe n'ikindi gice cy'umubiri, ni ukuvuga iyo umuntu yamenyereje umubiri ikintu bimutera ingaruka. Urugero ni nk'iyo umuntu amenyereye gukora siporo zo guterura ibyuma, iyo rero abigabanyije cyangwa se akaba yabireka burundu, igituza ndetse n'amaboko biragabanyuka. Ni kimwe rero n'igitsina nacyo bigenda gutyo. Ikindi kintu gishobora kuba cyakubaho mu gihe waramutse urekeye aho gutera akabariro, ikibazo cyo kurangiza vuba. Iyo umuntu amaze igihe kinini akora imibonano mpuzabitsina, ageraho akamenya uburyo yitwara ndetse n'igihe afata kugira ngo arangize iyo ari mu gikorwa cyo gutera akabariro. Ariko nanone iyo amaze iminsi adatera akabariro, bwa buhanga bwe bwo gutera akabariro no kurangiza igihe ashakiye bugenda bugabanuka, ku buryo iyo yongeye ahura n'ikibazo cya kontrole. Iyi ni Biganje TV, gushimiye kuba udukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye. Kuri TikTok ni Biganje TV, ushobora kujyaho ukadufollowinga, ndetse ukajya no kuri YouTube ugakora subscribe. Nk'ibisanzwe, njye mubana ni Nganji The Goddess.